munsi ni w'agaciro kuba nambariye umuvandimwe wanjye Sheshangoga mfatanga mukuru wanjye yaba mu mupira ndetse no mu buzima busanzwe. Twaganiriye nijoro ariko ni ibintu yaha agaciro cyane, ni ibintu ubona ko akoze adahubutse, ni ibintu yafashe umwanya bitekerezaho, mbese ni ibintu agiyemo azi ibyo agiyemo. Mu by'ukuri nkubwije ukuri ntabwo ari icyemezo gifatwa na buri muntu. Nanjye kugeza ubu ngubu ntabwo ndatangiza kubitekerezaho muri aka kanya, ariko iyo ubona abagenzi bawe waruzi b'inshuti zawe mwirirwana bafashe icyemezo nk'icyo utangira rimwe na rimwe nawe kwitekerezaho. Twe twarabipanze kuva kera ko ngomba kumwambara kuko ni umuvandimwe, urebye nyine byanshimishije. Michel ni umuntu twabanye tumaze igihe kinini tubana, yaba mu buzima busanzwe cyangwa se mu kazi, n'akazi turagahuje. So kuba yarampisemo buriya we yagendeye akenshi urebye kuri ibyo by'ubushuti, ariko urebye nanjye yaraje arabimporopoza, nanjye numva ko ntacyatuma cyangwa ntacyambuza kumwambarira nk'umuvandimwe. Urebye nibyo karahari kuko wasangaga hagiye akuramo umwenda akawujugunya aho abonye, ahambwa ati rero none umugore azagushyira ku murongo. Ubukwe buradushimishije muri make ni ubukwe bw'umushuti wacu by'umwihariko nka mukuru wanjye, so n'ibyishimo byinshi cyane. Mbo sinamenya impamvu yamisemo, gusa no hanze y'umupira Michel ni inshuti yanjye, ni mukuru wanjye, yangira inama mu buryo bwose iyo mukeneye aba hari, kandi nawe yankeneye nayo mbamari. So sinavuga ngo ni impamvu iyi n'iyi, gusa byanga byakunda nkuko turi inshuti bikomeye. Ikintu cya mbere kinshimishije ni uko ubungubu agiye kubana n'umugore we, agiye kuba umuntu w'umugabo. Okay, yarasanzwe ari umugabo n'ubusanzwe, ariko ubungubu afite umuntu ugiye kumwitaho, ugiye kumufasha mu nyungu za kariyeri, mu nyungu z'ubuzima busanzwe. So n'iby'agaciro n'ibyishimo. Buriya kugira ngo wenda umuntu ahitemo pare biterwa wenda n'icyo agamije, wenda akareba umuntu uzakimufashamo, niba bivuze ko adafite izindi nshuti. Ngira ngo hari n'abandi bamwambariye, hari benshi bamutahiye ubukwe bakinana babana. So numva wenda yashingiye ko kuko tubanye, nibyo numva yashingiyeho ahanini. Then n'urugendo afite yifuza kugenda, umujyanama yifuza nyine uzarumufasha, nicyo ngicyo yashingiyeho. Mama ni ukuzarukomeza kugeza ku iherezo ry'ubuzima bwe. Ubuzima bwe n'ubw'umufasha we, kuko ngira ngo ni nabyo basezeranye mu rusengero yuko bazatandukana, ari uko ari urupfu rubiteye, nta yindi mpamvu izabitera. So nicyo namugira, ni nk'ingabo mu bitugu, ni kumutera ingabo mu bitugu. Inama zo ni nyinshi, umuntu ushinze urugo ntabwo wamugira inama imwe, ziba ari nyinshi cyane.